uko iminsi igenda itambuka niko amakipe agenda arutana uko iminsi igenda ishira niko amakipe yigana buri munsi rero ku munsi ugiye ubayeho ugomba gukuri kwiga ikipe ukitoza raporo ya adversaire ingiri banga twakoresheje yari banga rya service na defense cyane cyane nyuma ndetse na block kandi twashoboye kubimenta nakwera ko barabakinyi bagera kuri bane bashobora kwataka neza ariko no munsi babuzaho batakora ko twakoresheje block nziza nubwo barengaga block defense cyane yari hagaze neza niyo mpamvu ngo ubu ngubu twari twakinye neza kubyo twabasinze amaseta atatu gusa.